Sogokuru azaba umukene, nanjye mba umukene. Anyekurira niba ari abaranzayidira baramba se? Abantu b'iyi minsi ko karidanje, rebe niba hano baramba. Kubona nda abantu bahari, sininde uramba? Nshaka kuba umukene, nanjye nzakira. Ni umuntu ni igiti. Umuntu nyine. Wansayidira si bose? Musayidire ibigenda bite? Dore kuva mu gitondo navuye mu rugo nzi ko ngiye gusaba, kandi uri kubona naramugaye amaso. Ndirimbo wanzayidira. Nagusayidira shaho cyangwa muri babandi b'abatekamitwe? Uri umuntu uri igiti? Ndi umuntu ndi igiti. Nese igiti kiravuga? Heruka numvaga bavuga ngo n'ibiti bisigaye biragamba. Biragamba. Ese bose wanzayidira ko inzara inyishe? Inzara irakwishe? Ese ko mfite akazi kenshi mu rugo kandi nkaba mbona ufite amaboko n'amaguru ukaba wabasha gukora, ni iki gituma ujya gusabiriza ahantu hose? Sinakora ndarebaga. Utarebaga? Ubwo turebye dufevye neza ntabwo twasanga uri igisambo kiri guteka imitwe. Uramo izo rinete. Njyewe ndembomye bose. Nzikuriremo se. Nawe kuramo urebe. Ese ko rureba? Nta rubiye wanarurareba. Nkawe nk'ikintu cy'ikigabo kirirwa kibeshya ngo ntabwo kireba kandi kireba. Nkawe uri gusabiriza ibiki? Bose ni kubanza kugusaba ago magambo gose ni guvuze. None se nkubaze ikibazo. Abantu b'iki gihe mwabaye. Umuntu w'umugabo nkawe ufite amaboko n'amaguru ni gute aza gusabiriza kandi afite uko yagakwiye kwikorera? Uko ndi umukene. Uko uri umukene. Ufite ababyeyi? Kutari kuvuga ntabwo ari wowe ndi kubaza. Abantu batafasha n'abantu, Yesu yaravuze ngo mufashe abakene. None ubwo nibwo buhanuzi Yesu yabasiga. Nta bugome butagira inyishyu. Nanjye ngiye kukwereka iby'imbwa yaboneye ku mugezi. We abatekamutwe ni abagome. Reba ukuntu yigiraga impumyi, atekamutwe ni abagome kabisa. I want problems always. Kumesira ko ndi kubona ari danje. Bona byarabuye ndagaswa. Kenagende. Uno munsi niraba. Ahantu baramba. Ndi impumyi. Ndi impumyi soko urambona. Ndurutse Cyangugu. Cyangugu ikayove ntabwo mbazi manza naraciye ndi kuza. Sohoka ndakikubwira turi hamwe. Nubwo udafashe imbabare. Nubwo ndarebaga. Ntabwo dufashe imbabare. Mungiriye neza mwamfasha, niyo mwamba n'akajumba kamwe. Wanyumvuye ntabwo babihingaga. Wapi? Ujya gusarura. Data na mama barapfuye. Bashiriye ku ishoka. Urimo satani. Ntabwo ari gusa. Nanjye nsanga ndi impumyi, none nabuze abo kumfasha. None wabasize he? Nyine kandi barashiriye ku ishoka. Ariko ko mwansayidira bose. Umunsi wose nirirwa ndi gusaba mbure naho bansayidira kandi ndashonje pe. N'ubugari ndi kumva buri guhumura. Manza bwakete. Abasabirizi b'iminsi n'abapfuye. Kumbe ni inyatsi. Apfo nagize ni n'akagabo kazima kagiye kuduha amafaranga. Ni akakabwa. Kakwinjira nubwo mbona uri akabwa mwo. Kakwinjira. Kabwa injira sha. Imbwa niswe. Kamundebere rwose. I don't want peace. Ako ni igisaze kiba kiri kugorana hano hanze kiri gusabiriza. Agenderewe bisigaye bisurwa n'abasazi amasafuriya babaye amazina ako wajya umenya ko ndi garafureri wawe uragenda ukarya isafuriya ukanayiharura bikira Yose Yuda ajya kugambanira Yesu yari isafuriya y'ikivumba. Isano ariko mba n'isafiri nzayagirwa ndaturara. Hanyuma n'indabuke. Ibi ntabwo bizavamo. Ngo nibwo ndigarakurere wawe. Ntabwo bizavamo. Hari igihe uzaja kora rimwe ngurukane uturumbuke hanze. Ntabwo ibi bizavamo. Inzu ni yawe. Ni yawe. Kabure tuzabireba. Oya kabure tuzabireba. Kurya nagusigiye ifura y'ibiryo. Ibi nibyo wansigiye. Ibi. Reba. Ibi nibyo wansigiye. Abasanga imbeba yabiriye ba. Sindeba nisibaho. Ndarenyekeye ku rugo rwa rubanda. Nsigaye narabaye ihene ku buryo najya ibishishwa n'ibindi. Nawe ubifata ibirye, bifata ibirye. Kandi ugenda undi nahazi. Nta n'isoni. Kiragaramye kiricaye. Ariko byari biryoshye. Byari biryoshye. Ndetse ndaza gufatira. Twe gutinda mu magambo. Ninde usakuza hanze? Ni akagabo k'impumyi. Ngo ni impumyi. Kaje gusaba nawe kandi nawe ni akagabo k'impumyi. Kitwa nde? Kitwa impumyi. Ah baba. Ni iki ngiki? Uyu ntabwo ari muzima. Reka kuba we. Ubu ni muzima. Ibi byaje guteka imitwe. Ibi ngibi byaje guteka imitwe. Ni agasumaro. Maze tutaramenya umubyi icyo ari cyo cyose. Ubu buryo amabere gana. Amabere yana. Gisozi. Cyangwa afite ibitsina bibiri. Ese afite mbese n'umukobwa cyane umukobwa we akaba yambaye ipantaro ikabutura. Tumurebe maso. Cyaba duteye umwaka. Gera kireba. Kino gikara ubundi niyo cyaba ari igikorwa cyaba ari cyiza. Ato ni ikibi. Ariko mfite amazi. Ariko uzi ko tugira akantu nyine tumufasha nawe. Ntabwo yagenda gutyo. Reka tugire ikintu tumufasha. Yari mumuman. Umva. Cyangwa buri kintu tumufasha. Umuntu akoze wala. Shangera. Ikintu gihugu cyacu. Agafuka kanjye. Gira rero, gira tugufashe. Iki kintu urakigisha. Nawe ushaka kutugufasha. Uzi ibyo muramba ndabishyira. Agoroka ashaka tugenda. Wowe umuntu agomba kugufasha ukaza ubu. Ariko boss ngiye nani kijumba mu mango ngenda ndi kurya. Kandi inzoka gahambira nta n'isoni. Bateka mutwe twarabamenyesha.